Nawe. Wowe umva imbere, wowe umva. Nawe umva imbere, ariko Umva se imbere. Nawe umva imbere. Kandi Ntukabone ngo turi inshuti, turwane, ariko turwane kuko nari kugutinya wowe. Ndi mukorana. Eh? Kuba dukorana se bivuze iki? Ndi mukorana. Noneho nyibesha nzamurira isuka mbanze mwereke ntaso. Nawe mva imbere he we. Turwaniye hano. Wareka ngo tukarwana, wareka tukarwana, eh. Reka kunywa. Umva nyine. Tundi wakaretse wundi karagacucu. Tunkorera. Se ko mbona wikarishije, wabaye? Nawe uri indaya muko, nawe uri indaya we. Abakobwa b'igihe mwabayemo. He. Erega uri kwikoreshwaho. Oya marase we. Niwongeye kumukumva. Tumukubise agapuranka muri kureba ukuntu kameze, noneho ubutaha katunamuteguza tuzamukubita y'umuriro. Noneho tuzakure wajya muri tuwarete, wajya hehe, ariko Umva, nawe ari kugupangira, ntugire ngo aracecetse. Oya se. Ntabwo yaguhereza, ntibibaho. Uko nambwiye. Reka nzakwereka. Nzakwereka. Umva basheri, genda bakunda cyane rwose pe, ibintu byose. Nirukanka nje mana nkomaze mbona ni yandi unyingura n'agasura uyu nasohoka. N'agasuzuguro. Umva! Yasuzugura. Noneho ikinatangaje anje kuramo na mikoro bayirebe, noneho igitangaje twamuteze na mikoro, si twamuteze na mikoro ngizi izo dukoresha ibiganiro, nizo twamuteze, ariko ntabwo yagize ute, ntabwo yabimenye. Abagome. Se, wumva gumeze ute? Ukuntu yahurubaga ntiyigeze atekereza ko na Reka life. tumubaza, wumva gumeze ute? Shaka nkubwire, shaka ukuri, numvaga nshobora no kwica umuntu. Akoreye ako baby. Baby, reba ukuntu nje nirukanka umbwira ngo uranshaka. Njye warebye kamera yacu n'ibiri kure Okay, ibintu ni okay. Baramutambagije. Aha ni he? Byari prank, baramushimishije. Ngo guys, maze ndebe. Muri kureba prank nari nayimuteguriye, sibyo? Nari namuteguriye agapranka kameze neza. Kamera magenda utugire ku ntuza. Bikari wakabi. Hello guys, nabasuhuza cyane mwebwe mudukurikiranye. Ubu ngubu noneho nababwiye yuko ngiye kujya mbategurira amaprank. Murabizi yuko ikibazo cyahabaye. Ubu ngubu nabonye umusheri mushyashya, ariko ntabwo nagize ute, ntabwo narabibabwiye. Ariko ubu ngubu ukuntu bigiye kugenda, ndashaka kureba amarangamutima yiwe. Tumaranye iminsi, tumaranye ngame ng'ukwezi, ukwezi kurarangiye, ariko ndagira ngo tugire ute ngewe nawe noneho mugaragaze. Ariko ngiye kumanza, ngiye kujya mukorera intuza ubupranka kugira ngo ngewe nawe turebe amarangamutima, siko bimeze? Hari abahise bavuga ngo ni wowe. Oya. Oya, babwize ukuri se, babwire. Ntabwo ari njyewe. Cyokora ni inshuti yanjye. Urabyumva ute tugiye gukorera inshuti yawe prank? Umva. Ni ubwa mbere, ntabwo abizi. Tugiye kumutungura, ariko aranyica, ntabwo ndi bumukire. Agira amahane, bashuti banjye. Agira amahane biteye ubwoba. Umva, tugiye kureba natwe ukuntu ari bubyitwaremo, gusa nyine biratangaje tu. Kamerama, wowe uhagarara inyuma ya kamera neza, hagarara hariya, wenda bitaza kugira amajwi akahungabana, ariko turagira ngo tumukorere prank yatanje. Ni uriya mukobwa rero ni mushuti wawe. Yego. Ariko bitewe n'ikibazo ukuntu byari bimeze, sheri wanjye yaje kwitaba Imana, birangira bigenze kuri nawe murabizi, nta Abanyarwanda bose barabizi. Ariko noneho umusheri nabonye, ndashaka noneho kumwerekana, ntabwo ndamwerekana, sibyo? Ariko ndagira ngo noneho mbere yo kumwerekana banze namutunguza prank, abone iby'imihanda. Aratwica agiye. Abone iyi mihanda ukuntu imeze. Noneho twateguye gutya rero, navuze ngo ngiye kumuhamagara aze, kuko twari dufitanye gahunda kagiye ko arasanga twese twambaye esume, twe turinjira mu nzu. Mu gihe araba ageze hano turata twinjira mu nzu, kameramani nawe aducungira, sibyo? Komeza turebere. None ahasigaye ahita turebera, none naza ahita duhisira twinjire mu, kuko ari hano hafi. Noneho twebwe naza gukomanga niho urasohoka. Yego. Kugira numva uko ameze. Murabyumva ute guys? Uyu munsi noneho icyo gihe ni moto fire. Reka muhamagare. Mwoto mwoto. Ni mwoto mwoto. Ikibanza cya ari hafi, twari twavuganye nanjye, ariko ntabwo azi ko naje inaha. Ntabwo abizi. Ntabwo abizi. Reka muhamagare. Reka muhamagare twumve. Muhamagare. Hagiye guhira bimwe. Harashya. Njyewe ndashaka kureba amarangamutima ye. Ese ibi bintu yakwifata gute? Kuko twe iyi ni imihanda tube turimo, ejo dukora ayandi mapuranka ugasanga oya, namyutinze hano ndahita mbyumva. Alo? Oui, Bebe, umeze ute? meze neza. Umeze neza? Eh, None se ko twavuganye ngo uraza, amasaha ngabona agize, kandi uzi ko nakubwiye ko ndi bwigire gukina filime, ubwo biragenda ute? Sha bebe, ngeze hafi, hangane. Ugeze hafi? Ngeze munsi, ni nkaho mageze ndi munsi y'urugo. Uri munsi y'urugo? Eh, Ntari nyine ngo ngahihute nanjye, ihute kuko nanjye ngiye kujya mu kazi. Sinari nabikubwiye se? Nyine nyihangane natinze, ariko ndakundi bugusobanurire. Sawa, narebe. Guys, mwabyumvise noneho. Uriyumva ute? Mfite ubwoba, bashuti banjye. Muramureba, mujya mubona ukuntu ajya ngira kuri Dream Sister. None aranyica. Rero abatamuzi, hari Aranyica. channel yabo bakoraho yitwa Dream Sister TV. Yesu we. Murahita musanga uwo muntu mugize ute? Muramuzi. Mumuzi kuko akoranaho n'uyu nguyu. Amva aranyica. Noneho Ari hafi kugera hano mwana. Ari hano hafi. Ahubwo reka tugire ute, reka twinjire ataraza, dusange hano byibura we nawe araza kumanya. Ndagira ngo twinjire adusange mu nzu. Mube hafi, mube hafi. Pfa, aratwica. Tugiye kuryama. Ategereje ko tujya kumureba. Se bisi byature bato. Gira aho uri. Ni filime. Baby, uwo ni nde? Barakwica. Jesus. Bite kuri hano? Ya? Tunguwe n'iki se? Ndi hano nyine. Mbese birakora iki? Nabura nahakora iki se? Umbabarire urinde ibiganza byanjye. Okay. Ari hehe? Inde? Inde ari hehe nde? Ndi kukubaza ngo ari hehe? We Inde nyine, nanjye nakubajije ngo nde? Eh? Nakubajije ngo nde? Inde baby be? Baby! Wa mukobwa, wambabariye. Wambabariye na Abajije. Mva. Tutava tunahangana. Nta soni. Ahubwo se uje gukora iki hano wowe? Eh? Uje gukora iki aha ngaha aya masaha? Arimo. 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 Inde nyine, njye nakwaje ngo nde? Inde? Ese ni iki? To. Baby, uyu ni uyu ni nde? Uyu nguyu. Umumamagara igitaraganya bebe, cyakoze nimujya muta Oya, Baby, none. kano kanya dukundanye utangiye kunyereka ubugoryi, right? Oya, nawe wikomeza ibintu, sibyo? Uyu nguyu. Ese uyu, si umuzi simukorana, urarinda wambaza Ange. ndi mukorana. Anje. Nakumvise. Anje. Ndakumva Hano we twakora. Winkanga icyo ndi kuhakora se uragishinzwe? Isume nyina wambonye ariko. Bebe ageze aho yambara isume yanjye. Ageze aho yambara isume yanjye. Yanditseho amazina yawe se? Urabona hano yanditseho Dudu, urabona hano yanditseho Dudu. Wowe nta soni, yambaye isume yawe ubundi aka gashati, umva, nta soni. Oya, wikaze ibintu warose, ibintu kuba wabikajije ni ukubera. Nimunyagere nimumve ubundi. Ubundi se uje hano kugira ute? Ubundi hano uje kuhakora iki? Uje kuhakora iki? Ahubwo iki gihe mufite ikihe kibazo? Ibihe se kandi? Kano kanya njye nawe dukundana. Nyine, Utagiye ngwino hano, ngwino hano. Oya, none se Si undi wakihuriye. Uyu nguyu Ubundi kandusha iki? Uri kubona agasagate kandusha iki ubundi ubu ngubu? Cyo kuzima, reka nkubwire. Ngiye kukwikura mu buzima bwawe. Oya, nawe umva, umva nyine, umva nyine. Kihorera ariko. Wimura hari ubundi kumbaza iki? Wakumenya n'iyo nzu. Ntatinga yatinga, ntatinga, kora hano. Yakoze. Yesu, ntibiragwa. Mayi nka data urongera urakura. Ushaka kuduturaho urugi. Wese kuri hano. Kuri hano. Ndi hano nyine. Twakora iki? Wewe Anje hano kwa sheri wanjye. Njyewe Anje hano Kwa sheri kwa wanjye. Bikari, apana kwa sheri wawe. Manuka dore. Umva we, ntwara gake, ntwara gake. Mana. Karo gake na feri. Urinde ibiganza byanjye sindwane n'uyu mukobwa. Uri hano ukora iki? Wa mara yawe baby, mva gerayo baby. He. Mva. Be sohoka. Winsakuriza we, nsakuriza umugara aryamye, nta soni. Mana. Ubundi se ahubwo wowe uri hano ukora iki? Mva. Subira. Wamvuyeho ubundi wowe. Wamvuyeho. Nasohoka. Umva, arasohoka asajya. He. Sohoka umbwire ibintu. Ibyo ni ibiki? Ndi kumva bimeze nk'impiri mu rugo ihiritana hano, ni ibiki? Uyu ninde? Uyu nguyu ninde ndi kubona Umva hano ngaha? we, Nyine. ntukabaze ubusa. Ubu Uyu ninde? ninde? Kugira ngo uze Mva jya, twumvikane, twumvikane, twumvikane. ngo nongere kunyuraho. Nanjye ntiwongere kunkoraho we. Ese mu- Ibyo biganza byawe nkabicimburamo kabiri, nta soni. Nongere kunyuraho. Nanjye ntiwongere kunkoraho. Uyu nguyu se none ntabwo muzi se? Nyine ari hano akora iki? Nshaka kumenya ari hano. Ya, nyine. Ariko icyo makora arakibwira, aragishakira iki? Aragishakira iki? Ushakira iki icyo nkora hano? Uragishakira iki? None se wowe uramuyobera aho se wowe kuki uri kwigira ngana? Dore uko bisarega n'ibisumo n'ibiboda. Uri hano ukora iki Anje? Ariko icyanje Babe. Urankanguye, unkuye muri mood nari ndimo, nta n'isoni, umbaza ubusa nkora ndi muri Anje, Yamuha ikibazo nyine. Ihangane, sibyo? Uyu uramuzi? Nihanganira iki? None se si umuzi? Ndi kwibaza ngo Anje hano ari kuhakora iki? Yaje kunsura. Hanyuma ko ufite umuntu ugusura, njye mpamagariye iki? Mpamagariye iki? Nagiraga bikwereke ko mpari. Wagira ngo unyereke ko ahari. Oya, Cyane, we. oya, ntabwo nagira ngo Sindi nkwereke. wakabwije ukuri. Tumaranye Oya. amezi angahe? Hari n'ukwezi kurimo. Oya, ariko nyine. Utangiye kundutisha abandi bakobwa, right? Oya, nuko nawe. Oya, ubundi se uri kubona wowe uri iki? Urandusha iki? kibazo. Urandusha iki? Nta Ubundi kibazo. uri igiki? Ibintu utangiye. Uri igiki? Ibintu utangiye. Umva, ndavuze ngo aka Oya. kanya none aha ngaha. Mva mu maso se na cyangwa. Nawe mva mu maso, mva mu isura, mbura umuntu mbona ivumbi, nta soni. Si uri gukora ibintu utangiye kundutisha abana bakobwa. Oya, Noneho ihangane. inshuti yanjye. Oya nyine, wowe. Winkoraho, Oya, winkoraho, winkoraho, winkoraho. Eh. Va nuwa ntabwo utakunye kumva n'amagambo yawe. Ese wubaye iki? Wabaye, njye ntutume mvuga nabi njye nawe. Oya, nawe. Si utume mvuga nabi. Zana iyo telefone yawe ushaka umuntu iramutere n'iyo telefone. Yawe. Wowe umva imbere. Wowe umva Nawe umva imbere ariko Umva se imbere. nawe umva imbere. Kandi Ntukabone ngo turi inshuti, turwane, turwane, ariko turwane uko nari kugutinya wowe. Ndi mukorana. Kuba dukorana se bivuze Tuba iki? dukora ibyo bintu. Ndi mukorana. Noneho nyibesha nzamurira isuka mbaze mwereke ntaso nawe mva imbere kai we. Turwaniye hano. Wareka ko tukarwana, wareka tukarwana, eh. Reka kunywa. Umva nyine. Tundi wakaretse wundi karagacucu. Tunkorera. Se ko mbona wikarishije, wabaye? Nawe uri indaya mukobwa, nawe uri indaya we. Abakobwa b'igihe mwabaye mu Hai. Erega uri kwikoreshwaho. Oya, mwese we. Ntiwongere kumukoraho, ntiwongere kumukoraho. Sibyo. Utamubwiye se umuha uburenganzira, umuha uburenganzira ra. Isi mamagaza. Nyine subize se nagira ngo. Se wamubwiye ko nyine bimubwira. Oya, kaburetse sibyo. Wabivuze se, bivuga n'ubundi wasoje. Natabikubwira njye ndabyivugira mbimubwire. Ano matwi ategereje kumva ikintu kiri kumvamo. Okay, ndi kubona ahari menya yagutinye. Muko, siwe ho. Ndamusubiriza we. Oya nyine. Okay, uretse. Winkora hari kuvuga. Ndetse ariko ndi kubona yakubanye kare, hagarara tubimubwire. Umva. Utankoraho wowe. Nyine nyumva mani. We. Mva ariko tega nkubwire, ahe ntabwo njya kugukora, ariko tega ibyo biti byawe wumve. Si nubwo turi inshuti twanabireka, ariko twanabireka rwose, agakunze ababiri karabateranya we, twanabireka. Ikindi uretse nyine, reka nyikubwire, reka nyikubwire. Sinshaka. Ndamuvugira we, ndamuvugira aba uretse. Ya, Baby. ya. Okay. Se ko mbona Turakundana. ugize ka kazi ubwo uri. Umva ariko twari twarabiguhishe, reba wareba hano. Hakuri kunshaka cyangwa nakoroheye ubona? Ndi kugushaka we. Oya. Nakoroheye baby, reka. Wa munsi uretse. Ase wakwitonda. Okay, reka nkubwize ukuri, wa munsi duherukana hano tuza kumusura twarakundanye. Namusigiye nimero zanjye, birangira dukundanye, uri kumva? Ibyo Noneho uretse. Nyine. Waranyishije. Turi no Oya, kwitegura ihangane ubukwe. Ariko. Turi kwitegura ubukwe kandi utuvira mu buzima, uri kunyumva? Nta soni, turakundana. Umva, cyokora uri ikigoryi, ubundi nkawe wanzanye ahangaha ujyahe? Wumvaga se ngewe nta mukunzi nkeneye, eh? Urakoze Wumvaga kumbabaza. Oya, ihangane, ihangane. Urakoze kunyereka. Ntubwire ko azabona wiwe. Ihangane mani. Erega nawe, erega ndagukunda, ariko ikibazo cyawe umva nyine. Ariko wamubwije ukuri, wamukunda gute? Wikora ariko. Oya nyine, sibyo, uyu nguyu njye nunyigiraho ishano nanjye ndakwigiraho ishano. Nshaka ubundi si ishyano rirenze n'iriye, nta shyano rirenze kunza uzane inshuti yanjye mwabasanga mu nzu mwese mwambaye amayisimu. Oye, Jen, umva. Puh! Nta soni. Ubwo turi kurizwa n'iki? Dore ngo kararize. Dore ngo kararize. Haguruka aho ngaho utahe. Taha! Akira, mfasha gutya baby. Si wareka kugatereta ubundi? Wareka kugatereta kagatahuka kakagenda. Umva, wimukoza izo ntoki ngewe biri no kumbabaza. Kibwiye gihaguruke kigende. Dore ngo ruri kurira. Nagera nkazana aya mazi nkayakimenaho. Ihangane bwangu. Umva nyine, haguruka ngwereke ibyo ihangane. Basi ujya gufata umuntu wawe. Ntubihangane. Ubaye tumubwire, tumubwire. Ujya gufata umuntu wakundaga kujya kunsebya. Iya. Wimye nkawe. Yesu arasaze. Tumubwire. Surprise! Surprise! Icara hano. Umva. Yaratwije. Hagaruka, haguruka gato. Mubonye ndobo yarankubise. Haguruka ngwereke Yesu, nyine. mfashe. Guys, Dodo, ni ukuri. Oya, muri kumbeshya. Dore kamera. Twaguteze Dore na imbere ya kamera. kamera. Twaguteze na Ni kamera. pranka. Nose iratwagize ngo amashusho ajya hanze yongere. Urabona tutari kuri kamera. Pranka baby, pranka, Ese ntabwo pranka, nambaye. pranka. Dore, dore, dore. Ni prank mayi. Kazi ko mwari mutumye umukurya. Guys, nababwiye rero, uyu ni chéri wanjye, ariko bigera uyu ni chéri wanjye, urumva nashakaga kumukorera uyu savu. Uyu rero abatakoze, uyu ni wa chéri wa Regisi, chéri wa Wabonye ko nawe yarahari. Nawe yari ahari. Ndi mukareji. Gihozo wa Regisi. Byose wa Regisi niyo wari, reka tubivuge. Okay, yari kurya n'imyembe we. Shashi, ni prank bébé, ni prank. Umva, yaranyije, murabibonye we. Ugira amahane kuri chéri wawe, wakica umuntu uzi kandi arize we. Ese wenda uri kureba nase urabona nakundana nanjye kandi muri inshuti mwana? Ngenze nari ndi kuba kamera. Nari kukubwira nuko waguteze kamera. Ariko ugira amahane. Wese nibanye. Umva. Fashe ikidobo nk'ubu. Ndabaye ishwanyaguje. Ego mana yanje. Mbese Gihozo kubizi ko ari inshuti yawe? Uri kumva yabikora we. Mwese mwanga. Nyine baze kugira ngo nawe abe ahari umunsi uri kumva twajya mu twari nzu. Tunamaze no kumuhamagara kano kanya twaba. Mbabwire. Ese guys, narababwiye rero, reba, Umva. tumukubise agaprank muri kureba ukuntu kame. Noneho ubutaha katunamuteguza tuzamukuza Y'umuriro. Noneho tuzakure wajya muri toilette, wajya hehe, ariko Umva, nawe ari kugupangira, ntugire ngo aracecetse. Oya se. Ntabwo yaguhereza, ntibibaho. Uko nambwiye. Nzakwereka. Nzakwereka. Umva abachéri, genda bakunda cyane rwose pe, ibintu byose. Nirukanka nirukanka nje mana nkomaze mbona ni yandi unyingura n'agasura uyu nasohoka. N'agasuzuguro. Umva! Yasuzugura. Noneho ikinatangaje anje kuramo na mikoro bayireba. Noneho igitangaje twamuteze na mikoro, si twamuteze na mikoro derangiza izo dukoresha ibiganiro, nizo twamuteze, ariko ntabwo yagize ute, ntabwo yabimenye. Abagome. Se, wumvaga umeze ute? Ukuntu yankurubaga ntiyigeze atekereza ko na Reka life. tumubaza, wumvaga umeze ute? Shaka nkubwire, shaka ukuri, numvaga nshobora no kwica umuntu. Ako baby, baby, reba ukuntu nje nirukanka umbwira ngo uranshaka, uranshaka. Iyo warebye Nje kamera yacu niba iri nirukanka. kure, niba itagize itahagaze. Se, uyu munsi nawe wabaye cameraman. Bari kwica abantu. Reba Bijahe ukuntu nje igeze ku munota wa nirukanka. kangahe? Ramukarije. Abandi nta muntu umurimo. Mva muri kunseke. Urabona imeze ute? Ntazi aho barabira, ireba umwe bumwe, harimo imibare. Harimo 6 na 0, 5 na 0. Aya 9. Mbaye umunsi w'imibare yose. Hano bari bibara byinshi. 5. Amasegonda ni 41. Ingi. Abana 42 na 3. Wumvaga umeze ute? Muramemukiye. Eh? Murambabaje. Turakubabaye. Babaje chéri, barakubabaje, I'm sorry. Ntago natwara umuchéri wawe, ni ukuri, kandi urabizi. Akubonye ukuntu yaje ameze. Uzi ko urize nkumviriza émotions zirazamutse. Eh? Ararize, umva neza neza, numva émotions zirazamutse. Sha baby, numvaga Najya numvirizaga numubwira ngo ni prank, nkagerageza kugira ngo basi ahantu arinde ndavuga arahita araba ahantu ndi. Numvaga nkwanze. Umva, nanjye njyuma haranda mve amahamwe turanumva ikidobo ngo pa, ndabona ni bya bintu byokomeye. Si ubwo Ndavuga yumvira. ni kwa jetiri na jetiri. Sha guys, reka mbabwire, ibintu bya prank njye ntabwo mbishaka. Bagutangiye kabaye. Sha baby, nzagukora prank, nzagukorera prank. Uzabikoraho iki se? Reka giho mu rukweto rwanjye. Eh, n'ingweto zavuyemo. Se giho kuri yandi yari sinabiragira ko mbona imyembe y'abandi wayimaze. Okay. Reka nigire mu nzu, guys. Oya, none se oya, hagarara manza abwira Abanyarwanda hariya. Okay, ngagira akantu babwira. Guys, ndabakunda nyine cyane. Cyane. Amagambo yashize. Ariko wari wishwe n'agahinda. Njye n'ubu ntabwo karanshiramo, n'ubu ntabwo karashira. Nakenyeye agasume baby. Isume yanjye. Yanjye. Anya mwigane kumbe yavuga. Baby, Anje usigaye yambara isume yanjye kuva ryari? Kajya wabirebaga. Kamera. Yakira kamerama. Baby. Kuri kamera. Baby, reba asigaye yambaye isume yanjye. Ndabamara atanguye gutukura, amaso yotukuye. Baby pfa! Abafashe igitabo, umutima utangura gusimba, ni Mana yanje. Hano wumva ngo "Don't touch me." Don't touch me bisegonda. Nta n'Icyongereza nzi, bisegonda iki? Don't touch me. Yego. Okay guys, byari umuriro, byari biryoshye. Byari biryoshye. Ubutaha umva. Umva, arambwiye ngo azanyishyura. Tape chéri, tape. Reka mutere. We, urazi ko amaso yiwe agitukuye ni ukuri. Tape. Wow! Mutambagize sha. Mutambagize. Okay, ibintu ni okay. Mutambagize umwana sha, igirayo. Baramutambagije. Aha ni he? Ye, byari prank, baramushimishije. Bo guys, maze ndebe. Muri kureba prank nari nayimuteguriye, sibyo? Nari namuteguriye aga prank kameze neza. Kamera, agenda utugire ku ntuza. Guys, ntabwo birangiriye aha. Oya, ibetse gukatinga kamera. Ntabwo ngiye, ruswa y'umunyaga nayemera. Sibyo? Uyu nguyu noneho ubu ngubu si bo bambere nagukora prank. Kuva ukwezi kuraranye nibwo dukundanye, ariko nibwo mukoreye prank. Ngiye kumukubita imiro. Noneho ndashaka kureba iki n'iki, ntabwo twakimubwira. Batinze. Baragiye kudutamo. Yewe, batinze mu nzu, uretse ubwo naje bari mu nzu. Okay. Turabakunda. Kora subscribe niba wadukunze, kora subscribe. Ubutaha Reba nimujya timu gukora. yanjye. Zana hano. Iyi ni couple nshasha noneho, siko bimeze? Reba noneho ni Cyari couple. TV show. Mukora ifise subscribe. ibyana bro. Yego bro, bereke nyashi, bereke nyashi. Bateshi bro. Izunguza nyashi Za Regisi kapiteni. Za Regis. Kandi muka Regisi. Mufunga amaso. Wagize? Arayafunguye. None sawa. Mbona noneho uri kureba, noneho tugiye kujya tubakubita ama prank ameze neza cyane. It's a pen now. It's a pen. It's a pen chérie, it's a pen. It's a pe mon chéri. Wambaye akabizo mbese? Ngoma akabizo. Sakamusa. Sinaguteguye. Kamujombe cyangwa mwamukujombera. Wakamuhaye simwe mwafatanye. Wambaye akabizo. Ndanze. Gihoza arakamuha. Nkamuhereza. Kandi ikihozo arakawe. Ndakamuhereza. Kanda. Sando umunwa hano ariko. Uzane. Uzane uwo hasi. Wo hasi. Cyangwa se kirashaka umunwa wo hasi. Ah, ko numva mukaregisi yarakoze akazi gakomeye. Mukaregisi niyoroshe. Ntabwo yoroshye. Gare. Ciao ciao. Cameraman, cameraman, cameraman. Ndi cameraman. Nyashi.